Ngo barakinyaze Jean, kandi cyaraje kigafata. Ari we wanyaze umukecuru. Ari we waje akanyaga umukecuru ku yawe badrama. Noneho ndimo ndababazwa nuko ntarimo ndamuterekeramo utuntu turemereye cyane, kubera ko mama we yitandukanyije nawe. Ariko sha, umva nkubwize ukuri, umva hari Udashobora kongera madama iminsi iyo ngiyo yayikubise uwo wamuzanye kugira ngo wongere ahe ka kazi bajya gukora muri abakecuru. Si wamuzanye muri Arizona kugira ngo yongere ahe abakecuru. Cyane. Ako kazi uvuze Dumba we, ako kazi uvuze byo yajya akihakana n'uwahise nshinya icyara ngo bamvugiye imirimo. Oya. Ibyo bintu byo guheha rwose ngo Arabizi, yaragakoze. Ariko umuhungu wanjye ararambirwa, ndabizi ko njye arambirwa, bwa bigira bintu birarambirana. Niyo mpamvu rero nanditse semagira. Uvaho ugatangira gutekereza nk'abantu uhita. Unakubitana nabi imiswi sha. Dumba, Dumba, umva nkubwire, sibyo? Umuntu witwa Badrama ngo yari akeneye attention. Ariko yayibonye. Urumva, ariko araza kuza gukuramo ikintu bita ibihano bihagije. Attention iravamo attention. Ate. Bravo. Sisi tutampiga, sisi tutampiga bimwe bikomeye cyane. Atangiye kugenda postinga ngo ibintu, ngo Abarundi ngo bamushutse, bamubwira ngo urarenze, bagira gute. Yavuze ngo mu cyumweru waba ukipostinga. Biriya ntabwo wabona ibyo upostinga buri munsi. Ntabwo bishoboka. Abanyarwandakazi, ndashaka kubaha amakuru ko Badrama ni umuntu wigeze gutungaho miliyoni y'amadolari, arangiza n'abakesi kwiza ngo aze gutwara abakecuru Jesi Kwiza ahantu yakoraga. Ariko Dumba, Dumba, Amashuri ni ingenzi. Dumba, ujye wongeraho akantu ngo Badrama w'umuvugizi w'Interahamwe. Ibigarasha. Ngo ni umuvugizi w'Interahamwe n'ibigarasha. Ubu ngubu tuvugana ushobora kuvuga Badrama ntibamumenye. Ngo umuvugizi w'Interahamwe. Nk'uko uvuga ngo icyogere mu nkuba. Nilikwambia Dumba, Badrama turamukub Amagambo ngewe Eh? gukoresha aya magambo, umuvugizi w'Inyangarwanda. Ni umuvugizi w'Interahamwe kuzica kure. Ibigarasha. Nk'iyo umuntu aza, uri kumva du, nk'iyo umuntu aza akazanaga ibyo ngibyo ngo byaba Kizito, akabeshya ko ngo Jay Polly nawe ngo yishwe, akavuga ko ngo umusizi Bahati ngo yashimuswe, akazana ngo ibyaba Rwigara n'abandi, uwo muntu koko ngo ibya Kangondo, uwo si umuvugizi w'Interahamwe? Nizo zikoresha mwene ayo magambo. Iyo live narindi live kwa kundi kwa live ntumajye muri live bwanjye TikTok. Noneho haza umwana w'Umunyamurenge, niwe yaje ahita ajya ampamagara ngo tuba ngo hariye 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 hariye, mukurikire Instagram, hariye hariye. Ariko bakubwira. Mpita niruka ngenda kuri Instagram, usanga Badrama arimo aravuga kuriya, maze nandika kuri, nanditse kuri comment, avuga ati reka mbe mugirira mbere nkaho avuga ati Badrama reka nkugire inama. Ndatekereza navuga ati Badrama ubu ngubu yanditse umurongo, nahise ngeraho nkumva amagambo abiri arimo aravuga, ndavuga Badrama byarangiye. Njye mbonye hariya arimo aravuga nk'urunyogoti, uri kumva avuga nk'urunyogote yiganye mu Kankiko, ndavuga ni sha karaba. Ariko Dumba. Ese ko mutari Dumba, kereka nk'ubu ngubu nk'uwambwira ngo, kereka nk'ubu ngubu nk'umuntu aje akansembura namaze mutari kugenda ucomekamo twa tuntu se. Nkagera nshyiramo turiya tuntu two muri Indiyana sasa, kugira ngo wumve neza neza umuvumo aho waturutse. Ese wa mugane Indiana mwari mubanye gute we na Badrama? Nzane ibyo kwa Shizo se. Oya, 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 ntabwo birimo, ntabwo birimo, ntabwo birimo ibyo rega, keretse any mistake iri guhaza. Dumba. Dumba ataza kugurisha amakosa. Reka mbyihorere ibyo bintu. Dumba, Dumba, umuhungu wibuka ko ari Nyarugenge. Nanze gukora amakosa, Dumba. Mutaza Dumba. kuzamo ibintu bibi. Dumba, nanze gukora amakosa ngo ntasanga Mucoma. Wamenye ko Mucoma Mucoma wamenye ko yamanutse. Mucoma yaciye aha. Imodoka inyuze hano mu kanya. Bagiye. Imodoka inyuze hano mu kanya. Dumba, Ngo Mucoma yagiye. Numva nawe uko nabivuga. Uzi ko ubivuga nkaho yagiye igisenyi. Imodoka inyuze aha. Ndumva bivuga nkaho yagiye igisenyi. Ngo yagiye, wagira ngo ni coaster yamujyanye. Uzi noneho ibintu iyo utangiye kubikomeza uvuga ngo uzanyamo za ambasade, nkaho urumva Biriya byashoboka. nkaho arizo zagutumye. Eh? Dumba sha. Dumba ni umunyabwenge. Dumba afite ubwenge.